Hi hari bakunze ba minisita joyinda TV nk'uko dusanzwe tubagezaho amakuru gatanu kuri gatanu reka tubagezeho amakuru y'uyu mu perezida kisekedi aho akomeje gucanwa uruti ubudatuza ndetse bikaba bivugwa ko byanze bikunze perezida kisekedi aho amaze gutakaza minisitiri w'ingabo ari we bitaga jean pierre Bemba akaba amwigarutse ndetse akaba atatekerezaga ko batandukana mu bihe byiza bari baragiranye muri ubu buyobozi ndetse no kumushyigikira mu bibi byose yagiraga ndetse n'amakosa yose ngo ni azi yuko ko yamwitegaho ibi ngibi rero nk'uko dusanzwe tubanza kubagezaho amakuru tukabanza tukabibwira na wundi ubagezaho amakuru ni minisita joyinda kimwe nk'uko nta kijya gihinduka ku isheni amakuru tugiye kubagezayo tugiye kubagezaho na y'uyu mugabo aho ibintu byatangiye guhinduka ndetse perezida akaba yaje kwandikirwa n'ibaruwa n'ubutegetsi bwa amerika buvuga uh, ko byanze bikunze ngo bagomba kuziga ikibazo cy'uyu mutekano Joe Biden akaba yagize icyo atangazaho ku bw'umutekano mukeya uri muri kongo ubwo ubutegetsi bwaamerika bushinjwe amahoro ah, mu bihugu bya afurika ubwo baje kwandikira perezida kisekedi ariko ubutumwa bukaba bwamugezeho ndetse ubu ngubu bukaba burimo bushakirwa isesengura ry'ubu butumwa bikaba bivugwa ko biyanze bikunze Perezida Gisekedi akomeje akomeje kumuhiga ubudatuza bitewe n'uko ubutegetsi bwe buri kugenda nabi, ndetse bikanavugwa ko ngo bigomba kuzafatigwa ingamba zikomeye cyane ndetse bikagira n'uruhari muri ubu butegetsi. ubwo jean piyeri bembe ese ubwo jean piyeri bembe bamwoherezaga mu gihugu cya indonesia agiye kureba intwaro zo gukoresha mu gihe bashaka kurwanya umutwe wa emu makumyabiri na gatatu akimara kugerayo yahise ahagaba ibirindiro ndetse biza kuba ngombwa ko aza kuhaguma na wundi ubagezaho amakuru ni misita joyinda kimwe nk'uko nta kijya gihinduka mwe bw'icyo musabwa ni ugukora sapone sheya komenti ahasigaye ubundi tukagendana gatanu kuri gatanu kimwe nk'uko duhari ku bwanyu tudahari ku bw'abandi rero kimwe nk'uko dusanzwe tubagezaho aya makuru ni uko perezida wa akimara kwandikirwa iyi baruwa yaje kuvuyanga mu ngabo za faridese zimwe na zimwe akaba yaje kuzisezerera gusa mu ngabo yaje gusezerera ntizigeze zituza ntizigeze zihanganira dore ko wariya keza atigeze yishimira kurya na kabi izi ngabo za faride zikimara kimara gusezererwa zahise zibasha kwifuza kujya mu gisirikare cya emu makumyabiri na gatatu kugira ngo bifatanye bahereke ubutegetsi bwa kisekedi ariko iki gisirikare cya emu makumyabiri na gatatu ntabwo gipfa gushyiramo abasirikare uko bishatswe ariko ni ibintu bibanza bigasuzumwa ese bakamenya ko nimba nta mwanzi ubagiyemo dore ko mu misi iri imbere hari haragiyemo umwanzi bikaba ngombwa ko aza kuza kubatanga bikaba iby'ubusa ayandi makuru tugiye kubagezaho ni uko mu gace ka teritwari yabonagana ubu ibintu byatangiye gukazwa umurego ndetse umutekano ukaba umaze kuba mwinshi ahangaha ariko uwo mutekano ukaba urimo ushakirwa n'igihugu cya congo ndetse bikaba bivugwa ko m makumyabiri na gatatu ariyo iri kugiramo uruhare kugira ngo abaturage babo bagire umutekano ndetse banisanzure dore ko bari banyotewe n'umutekano ariko ku bw'amahirwe bakaba baje kubigeraho biturutse kuri izi ngabo za emu makumyabiri na gatatu ndetse kimwe nk'uko izi e ngabo za emu makumyabiri na gatatu e sh... zikomeje gukora ubwitange bwinshi cyane ndetse zikavugwa ko byanze bikunze ngo izi ngabo zimwe na zimwe amahanga n'amahanga amaze ama kuzishimira mu bikorwa zimaze kugenda zikora bimwe na bimwe rero nkuko dusanzwe tubagezaho aya makuru perezida kisekedi akimara kubona iyi nyandiko iturutse mu e byicaro by'amerika nuko yaje kugira icyo agiraho ubwoba ndetse biza gutangazwa ko byanze bikunze ngo agomba kuzagira icyo akora nyuma y'uru rwandiko ndetse atanabyubahiriza agahabwa ibihano dore ko bamaze kumuha iki gihugu cya congo bamaze kugiha ibihano bigera muri bitatu muri bitatu kimwe nk'uko rero dusanzwe tubagezaho amakuru ni uko ubukuri zisa tariki makumyabiri z'ukwacyenda ubu bagiye gutora perezida ndetse bakavuga ko ubu abari mu mapiganwa ari abaperezida batatu na wundi rero ubagezaho amakuru ni wa mwana wanyu joy joyinda kimwe nk'uko mukomeje kudushyigikira mukadutera sapote ndetse tukaba tunabyishimira mwebwe ibyo tubasaba byose nta kindi mugiye mukomeza mukorere imigisha y'imana y'uko nta kintu biba bibatwaye kandi makuru tugiye kubagezaho ni uko sorutamakenga akimara kugaragaza imfura ye ko akimara kugaragaza imfura ye imaze kugira isabukuru y'amavuko ni uko yaje gutangaza amagambo akomeye ko byanze bikunze ngo umwana we agomba kuzamusimbura akazakora ubwitange nk'uko ise yabukoze aya magambo yayavuze ku gicamunsi ubwo ubwo yavugaga ko uyu mwana we yujuje isabukuru ye y'amavuko ndetse agomba kuzamuha kuzamuba hafi mu buryo bwa nyabwo ndetse bikavugwa ko uyu amakenga mu bana be bose ngo akenshi ngo ntihazigera haburamo uzamusimbura agakora ubwitange nk'uko nawe we akomeje gukora ubwitange mu baturage b'abakongomani abangaba cyane cyane basanzwe bavuga ururimi rw'ikinyarwanda dore ko ko bakomeje guhohoterwa mu nzira nyinshi cyane no mu buryo bwinshi cyane ariko kuhera izi saha bikaba byaraje kuburirwa irengero ndetse n'ifatizo ryabyo ayandi makuru tugiye kubagezaho ni uko muyize gatumbi yaje gutangaza amagambo akomeye kuri uyu mujyanama we ufunzwe ndetse bakavuga ko yafunzwe azira ubusa reka amakuru yacu tuyasohoreze hano kimwe nk'uko arandi tugiye kubagezaho mu kanya gato karaza yari misita joyini